Reka turebe kuri twa tuntu twise twa widget management. Ndavuga widget management are small blocks that perform specific functions. Widget ni utu blocks duto cyangwa se utu tuntu tuba turi aho ariko dukora ikintu runaka. Bitanga uburyo website igaragara cyangwa se uburyo imiterere yayo irabimeze. Kugira ngo bimwe mu byo zikora kiza cy'ama widgets help you add content and features, bigufasha cyane kongeramo ibintu byawe, tuvuga inyandiko cyangwa se amafoto n'ibiyaranga cyangwa se n'ibiyaherekeje. Cya kabiri, ushobora kuba wayisiba ukayishyiraho ukayisiba ku buryo bworoshye ne mu mwanya wazo aho zagenewe, zikunze kuba ziri mu mpande. They vary from thing to thing, they are not the same for everything. Kugira ngo bigenda bihinduka bitewe na thing uko imeze cyangwa se uko nyir'ubwite yayikoze. Noneho kugira ngo uzimanajinge, uraza step ya mbere ukajya kuri appearance ukagira widgets. Noneho kuba bikwereka zihita ziza hahita haza akantu kameze kuriya manage in customizer available widgets inactive side the bar not used ubwo ziri inactive active widgets. Haza ukareba available widgets you can use they say add some to side bar menu ukazikwereka izihari ukagenda ureba za calendary archives category custom menu meta nyine ugenda ureba ukagenda uzishyiramo side main side bar main iyo ni yo ku ruhande rw'iburyo zikunda kuba ziri iburyo zose recent posts inkuru za vuba zose ukagenda umanaging. Aha niho rero uri kuyikora neza ku buryo umuntu ufite logic umuntu ushobora gutondeka widgets akavuga ati uyu arakaze. Knowledge cyangwa se skills zo gutondeka widgets nizo zituma website itigaragara neza.